tubwira abantu iby'imibabaro twanyuzemo, tugahagarara dushikamye tugahamya, tukavuga gukomera kw'Imana. Ariko hari igihe bizaba amateka, tubwira abantu iby'imibabaro twanyuzemo, tugahagarara dushikamye tugahamya, tukavuga gukomera kw'Imana. Imana izarema andi mashimwe, Imana izarema andi mashimwe, erega izaguma kutuba hafi, dukomeze kuyamamaza. Imana izarema andi mashimwe, Imana izarema andi mashimwe, erega izaguma kutuba hafi, dukomeze kuyamamaza. Imana izarema andi mashimwe, Imana izarema andi mashimwe, erega izaguma kutuba hafi, dukomeze kuyamamaza. Amen. Wow, indirimbo ni nziza pe, nziza cyane cyane, kandi abadukurikiranye bahumura Imana izarema andi mashimwe cyane. Nubwo bitameze neza uyu munsi, ariko ejo bikagenda neza cyane. Hari umuntu udukurikirana wenda akaba arwaye, nahumura Imana izarema andi mashimwe. Ashobora kuba wenda afite ideni, nahumura Imana izarema andi mashimwe. Ashobora kuba abona bitameze neza, ariko Imana izarema andi mashimwe. Ndagusuhuje we mukunzi udukurikiranye, abari mu Rwanda, abari hanze yarwo, umuntu wese udukurikirana kuri uyu munota ndagusuhuje cyane. Amahoro y'Imana abahe umugisha. Wowe wafashe umwanya wawe ugafungura iki kiganiro ukiyemeza kuganira natwe, reka tubone tugusubira umugisha, tubwire ngo Imana iguhe umugisha. Wakoze cyane kubana natwe. Banza ukanditse subscribe niba utarayikanda, niba kandi nabwo warayikanze, wakoze agashuro gakomeye cyane. Imana iguhe umugisha. Amazina yanjye nitwa Jacques Niyorugira, nje kuganiriza abaririmbyi beza muruzi kuri kamera zacu, aho uyu munsi tugiye kubaganiriza. Ushobora kuba ari ubwa mbere mubabonye cyangwa se atari ubwa mbere, bitewe naho uri buze kuza kuba urebera iyi video. Ushobora kuza kuyirebera kuri The Bright TV cyangwa se ukayirebera kuri Jovanisi kwa kuri YouTube channel yabo, turi buze kuza kumenyaho amakuru arambuye. Aho waba urebera rero kino kiganiro hose, niba warakanzeho subscribe, warakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Reka ntangire nakira abantu bari imbere yacu, ababyeyi, abapapa, batangira badusuhuza batwibwira, hanyuma natwe tubakire mu izina rya Kristo. Muraho amakuru yanyu? Ndagira ngo ntangire mbakira, mutubwire amazina yanyu, se turi ni hehe, kugira ngo abantu babonye bwa mbere babashe kubamenya abo muri bo. Murakoze cyane. Aha turi mu kagari Kararo, yego, umurenge wa Kanjongo, karere ni Nyamasheke, ahazwi ku Ruhero. Amazina yawe witwa nde? Amazina nitwa Shimimana Jean Claude. Shimimana Jean Claude. Aha, hari undi mubyeyi, amazina yawe witwa nde? Nitwa Nyirambabariye Felicite. Felicite. Aha, amazina yitwa Kagoyire Agnes. Hanyuma turi hano muri batatu, nanjye wa kane, kugira ngo tuganire. Ubundi turi hano nk'abandi. Murakoze cyane. Yego, turi hano gakorari Jehova Nisi, ariko twe ubona duhagarariye abandi. Muhagarariye abandi. Ni ikintu ngira ngo manze tumenye, hanyuma tujye twakinjira mu kiganiro mu buryo burambuye. Ariko mbere ko dukora ikiganiro, reka tubanze dusenge kugira ngo ibyo tugiye kuganira byose Imana ize kuza kutuyobora. Karibu kugira ngo dusengere. Twubaha Imana dusenge. Turagushimye Imana, turakunezerewe, duhaye umwanya mwiza, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimiye ko waturinze, ukaturindira igihugu cyiza cy'u Rwanda, ukaduha amahoro, tukaba twongeye kuba tuvuga izina ryawe ryera. Uyu mwanya mwiza turakwingize ngo uzubane natwe, uzudufashe, utugirire neza. Uyu mwanya imbaraga zawe zirushaho kubana natwe, tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo wabambwe. Amen. Murakoze cyane. Nishimiye kwakira
bamwe mu baririmbyi ba korali Jehova Nisi. Ubundi korali Jehova Nisi umuntu wumvishe iryo zina bwa mbere, ni korali imeze gute? Korali ikorera umurimo hehe gute? urakoze cyane. Ni korali nk'uko wabivuze Jehova Nisi ikorera umurimo w'Imana mu itorero rya Iyeberi, itorero rya Ruheru, paruwasi Ruheru, nk'uko nabibasobanuriye aho navuze bwa mbere. Ni korali igizwe n'abantu barenga 80. Yego. Hanyuma tutaragera aho ngaho, wowe ushinzwe iki muri korali kugira ngo uze guhagararira abandi? urakoze cyane. Ndi vice perezida. Uri vice perezida. Uri umusore aryo cyangwa uri umugabo? Urabibona neza, ahubwo ndakuze cyane, ndi umugabo. Ufite abakobwa n'abahungu. Yego. Ufite abagore bangahe se? Kari umuntu w'umugabo afite abagore barenze umwe cyangwa n'abana barenze? Urabyumva n'ikiganiro turimo ko bitakunda afite umugore urenze umwe. Umugore umwe twasezeranye byemewe n'amategeko, kandi twanyuze n'imbere y'Imana kwa pasiteri. Yego. Biragaragara wambaye impeta. Hanyuma naragaruka hanga reka naba batubwira hajye muri ababyeyi cyangwa muri abakobwa? Yego, ndi umubyeyi nk'uko bigaragara. Nawe wambaye impeta. Ndi umubyeyi w'abana babiri, umugabo umwe. Nanjye muri w'abana muri korali Jehova Nisi. Ndi sekreteri wayo. Bishoboka byose mu byo kwandika indirimbo, byose by'umwami agenda ashoboza muri yo mbasha kubikora. Imana iguhe umugisha. Hanyuma hano nanjye ndi umumama ushima Imana cyane, nkaba mfite abana 3 ndetse n'umutwaro umwe. Ubwo rero muri korali Jehova Nisi nkaba ndi umutoza wayo. Yego, turi kumwe na perezida, kumwe na sekreteri ndetse n'umutoza wa korali Jehova Nisi. Reka tutangire rero abarumvishe Jehova Nisi bwa mbere. Ubundi Jehova Nisi ni korali imeze gute, ikora gute? Se mwese ko mbona muri mariye, ndetse ni yaba mariye gusa, yatangiye ryari? Mutungiremo muri makeya amateka ya korali Jehova Nisi. Murakoze cyane. Korali Jehova Nisi ntabwo tuvuge ngo ni abagabo n'abagore, harimo n'urubyiruko, ingeri zose, abasore n'abakobwa. Yego. Nkuko nakubwiye abayigize va korali Jehova Nisi, utubwiye ngo tukubwire yatangiye ryari. Korali Jehova Nisi reka tubare neza, yitwa korali Jehova Nisi yatangiye mbere yacu, natwe twaje dusanga yaratangiye. Yego. Ariko guhera 1989. 1980 1989. Aha. Bamwe muri twe twari tuyize ariko tutarayijyamo. Nyuma yaho gatoya twaje kuba tuyibayemo. Twari korali zigiye zitandukanye. Reka twere kuvuga abandi, reka tuganire nkawe nka perezida uhagarariye uyu munsi. Wowe ubwawe wayigezemo ryari? Njyewe korali Jehova Nisi ubwanjye natangiye gukorera mu murimo w'Imana 2006. Hanyuma nibwo wari ukigera muri iryo terero cyangwa wari usanzwe n'ubundi ribamo iyo korali ihaba? Narerewe muri Sunday school ihaba kuri iryo torero. Uyu munsi uri perezida wa korali Jehova Nisi, umaze igihe kingana iki kuri uwo mwanya? Nakoze cyane. Ndumva ndamaze imyaka irenga 10. Aha, imyaka irenga 10 uri umuyobozi w'iyo korali, ugifiteho amakuru afatika. Kuva muri iyo myaka yose watunyuramo muri makeya, kuva yashingwa amakuru wabashije kumenya. Kurumva ntago wari uhari, ariko ratubwira nk'umuntu uyoboye imyaka irenga 10, ayo wabashije kumenya nameze gute? Korali yakuze gute? Yashinzwe gute? Yazamutse gute? Urakoze cyane. Korali yabanjemo ababyeyi bacu, ayo niyo makuru dufite. Yego. Natwe aho tugereyemo dufite amateka menshi cyane. Byari byoroshye, ariko turi buze kubivuga birambuye. Ariko uwo murimo w'Imana tukora muri korali Jehova Nisi, twumvaga tunyotewe no kuzaba natwe turi muri korali y'abantu bakuru tuba muri Sunday school. Buri wese aba afitiye amatsiko, abantu benshi barabizi. Rero korali Jehova Nisi twakoreraga mu kirere nk'uko twakubwiye ku Ruheru, n'ahantu hatabaga amashanyarazi. Urumva kugira ugere ahantu haba amashanyarazi bari mu gucuranga, naho ba muri korali mwe mukoresha batiri mujya gucaginga aho hantu, rwabaga urugendo rukomeye.
kandi icyo gihe iyo bimeze gutyo n'ubushobozi tuba twifuza kugera kuri byinshi ariko ubushobozi bukabura, bigatuma tubasha no gukora imirimo itari ngombwa ariko kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe. Rero twarakoze ku buryo bukomeye imirimo itandukanye, harimo itanera ubwoba kuyivuga kuko twabaga dukorera Imana. Twafashe ibiraka bitandukanye, aho wabaga afite ikiraka cyo kubumba amatafari cyangwa gusiza ikibanza. Mwe niko mubikoresha gusiza ikibanza, urabyumva? Turabyumva. Murabizi gutegura aho bagiye kubaka. Gutegura aho bagiye kubaka. Urakoze cyane. No kuba wabumba amatafari block. Urabyumva? Amatafari ahiye cyangwa amatafari ayasanzwe bakata icyondo, barangiza bagashyira mu iforomo, bakazamura bakazarindira inkarakara. Wabivuze nibyo. None tutarenga mwajyaga kuba amatafari mushaka iki? Urakoze. Ni hahandi nakubwiye ni twumvaga twifuza ibyiza ariko kubigeraho bikagorana cyane. Twashakaga umuzika, ibikoresho rimwe ko byari ingume icyo gihe kubigeraho no kubibona. Icyo gihe ni mu we mwaka mu Rwanda no gushaka ibikoresho? Hahandi nakubwiye ninjiriyemo 2006. 2006. Icyo gihe mwari abaririmbyi bangahe? Twari abaririmbyi nka 60. Abaririmbyi 60? Ko numvaga se muri benshi kubona ubushobozi bwo kuri ibikoresho byabananiye gute? Kandi ko mugaragara nk'abantu b'abakire bafite amafaranga, ko mugaragara neza, gute muvanga no 60 mwabuze amafaranga yo kugura piano? Urakoze cyane. Wakureba arabona ko ufite amafaranga. Ambo ni imirimo y'Imana nkuko twavuze ngo Imana izarema andi mashimwe. Yaremye kabisa. Bamwe badukurikirana barabibona baratuzi ibyo tuvuga ni ibintu. Ariko ushobora kuba bamwe bari bafite ubushobozi ariko kugira birekure bakore nk'ibyo bidashoboka. Urumva icyo gihe twari tukiri bato, hashize igihe kinini. Nicyo cyaduteraga kubera ishyaka kuvuga ngo ariko twakunganira na make dufite nibi tukabikora ariko umurimo w'Imana ukagenda neza. Mbaye nko kwazi ijambo gatoreka nzanga kwa Dirijani. Icyo gihe baga muri korari? Icyo gihe nari ntaraza muri korari. Cyangwa yo waje ukurikiye umugabo? Oya. Birashoboka aho ntabwo waje ukurikiye umugabo ukaba ugeze muri korari vuba. Gusa Imana izarema andi mashimwe. Wageze muri korari Jehova Nisi ryari? Nageze muri korari Jehova Nisi muri 2013. Nibwo nageze muri korari Jehova Nisi ko naje injenje gushaka, ariko ngeze ino numva nkunze korari Jehova Nisi. Nanjye niko kuvuga ngo reka inge muri korari Jehova Nisi. Washije ko gushaka umugabo? Byare simba ko nabivuze twaje ukurikiye umugabo. Bagira ngo nari nabyeretse. Waje ryaruje gukurikiye umugabo muri Jehova Nisi? Nageze ino muri 2011 nibwo nashyingiwe. Muri 2011. Umugabo wawe yabaga muri korari icyo gihe? Yabaga muri korari icyo gihe. Yari ashinzwe iki? Umugabo wanjye yari ashinzwe ibintu bya muzika, byestara. Ariko abasore bacuranze mu makorari akenshi ahantu maze kugenda iyo bagiye kuzana bazana abagore b'abadirije. Biba biri mu bana. Umucuranze barakuzanya uri dirije. None se aho wakoraga umurimo nawe ari dirije? Nari ndi umuririmbyi usanzwe muri ADPR ariko nkunda umurimo wo kuririmba cyane. Yego. Hanyuma ukigera muri korari Jehova Nisi wasanze bahagaze he? Se wasanze baraguriza ibikoresho cyangwa sanze batarabigura? Nyihashyika nasanze harimo ibikoresho bimwe na bimwe bari bafite, ariko ngezemo hari n'ibindi bikoresho bagiye bagura. Wasanze baraharuye twakumvise. Hanyuma wahageze ryari? Akavuga ati njyewe nzajya muri korari yiyubatse gutya no kunuko. Ngira ngo abantu badukurikirana bumve buryo umashaka kujya muri korari iri hasi idafite ikintu iriho, ariko hamwe no gusenga no kubaka ibintu bikaza kugera gute, bikaza kugerwaho. Nicyo nshaka ko abantu rizo kura muri history noya y'uburyo korari yiyubatse. Ese korari koko ishobora kugira haniva ikagera nahijya? Hari abana uyu munsi muri gukora indirimbo ntago baza aho mwageze gute, aho mwavuye. Ese korari riri yapfo irusizi hepfo cyane mu cyaro, hari ikizere yuko ishobora gukora cyane ikazagira ikintu igeraho?
no mu kirango ubanze tunyire muri iyo story y'ubuzima butari bworoshye korari yanyuzemo kugira ngo tuze kureba aho korari yavuye nahigeze ese niki byafasha abakristo bo muri iyi minsi. Piano mwaguze bwa mbere mwayiguze angahe? Piano twaguze bwa mbere sinibuka ibiciro neza ariko ntabwo yari iri hagati y'ibihumbi 150 na 200 na kandi icyo gihe ari menshi mugabo yari menshi cyane kurusha ko wavuga miliyoni kuvuga ibihumbi 100 by'iyo mizi. Yaraturutse he rero ko mwari abakene? Mbo ayo mafaranga nk'uko nabikubwiye havagaho imisanzu no kuri ya mirimo mitoya twabashaka gukora. Ngira ngo umbwemo gatoya nk'umuntu watanze umusanzu wa meshi muri icyo gihe yatanze nkangahe? Umusanzu wa meshi muri icyo gihe umurimbyi yatanze umusanzu wa meshi habaga urumva ni hagati y'ibihumbi 2 n'igihumbi. Hagati y'ibihumbi 2 n'igihumbi. Icyo gihe kuyabona mwashitse mu gihe kingana iki? Biragoye guhita nibuka igihe gishize ngo ariko byarakozwe sinibuka igihe. Ndimo ndabaza mwatanze umusanzu w'igihumbi babanti tugiye gutanga igihumbi tugure ibikoresho kugira ngo icyo gihumbi kiboneke buri muri aba amaze kugitanga byafashe igihe kingana iki? Urumva kuko byari mu gihe dukeneye byarihutaga ntabwo byarinzaga amezi abiri. Urumva ko wowe ku cyawe giturumva ari ikintu cyoroshye ariko nyine numva ari ikintu gikomeye. Ni gute korari mu kinyejana turimo igihumbi gikoterezwa amezi abiri? Birashoboka kuko icyo gihe cyari kigoye. Ariko wibuka umuntu umwe wa Nyakabyizi yakoreraga amafaranga 150. Ukora Nyakabyizi bisanzwe sinzi niba tugihurira icyo kinyarwanda. Ndakubyumva. Yakoraga amafaranga 150. 200 ukoresheje imbaraga nyinshi. None se ubwo niyo mwarakoreraga 100 mwuka byaramwe mugiye gushaka umusanzu w'igihumbi ubwo umuntu icyo gihumbi yakibonaga gute? Yaryaga gute? Umwana ajyaga ku ishuri gute? Nicyo cyatumaga hafatwamwo uwo mwanya habonekagaho igihe cyo gukora kugira ngo ubuzima bumere neza akabaho no kwizirika kw'abaririmbyi n'ubushake wabimenya. Mwarakoze Imana ibaha umugisha. Hanyuma tuvuye kuri piano ya mbere turaje tugeze ku bindi bikoresho. Hanyuma korari yagomeje kugenda izamuka gute? Yakomeje kugenda izamuka ko ibihe bigenda biba byiza haza n'ibintu byiza. Korari yakomeje kuzamuka. Urumva ubonye piano ukeneye kugira ngo uyimigisinge ibintu by'ibikoresho urabyumva ariko iyo niyatinze ubundi yo ntabwo yatinze yaje guhita ivaho. Nta kintu na kimwe yazaga kudufasha ahubwo haje izindi zajyagamo diskete nayo turayigura. Nayo murayiguze FTCR 350 piano y'umukara abantu barayibuka. Yesu yavuye ni umuntu ayibatwerereye cyangwa mumaze gukira? Ibintu byagendaga biba byiza cyane. Imana imaze guhindura amateka, imaze kurema andi mashimwe cyane. Nyine aho ngaho byari biri mu byiringiro neza ko hari icyerekezo ubona turi kwerekezamo. Ariko tukigomba amato iza kuvaho muza kugura indi. Umubare w'abaririmbyi wariyongeraga ubundi muri korari umubare wariyongeraga cyane. Harimo abavamo kuko urumva twasanzemo abantu bakuze bananirwa bakiraho abandi bagataha abandi mu buzima busanzwe bikabananira ariko korari ntabwo yigeze icogora. Turazamuka reka twihute cyane tuba tugeze muri 2024. Mise nibaza ngo korari yakotezaga amafaranga 1000 mu mezi 2. Korari y'abantu 60 bari barazahaye. Korari yavuye aho hantu rwose uyu munsi igeze. Uyu munsi tuvugana bigaragaza. Murasa nk'abantu bafite amafaranga. Mbo reka tubireke ibyo ariko waruvuze ati uyu munsi 2024 korari igeze. Uyu munsi murabaririmbyi bangahe? Uyu munsi turenga 80. Abaririmbyi 80. Hakozwe iki kugira ngo muri zo struggle zose umwe ko nabeshi bagiye banagenda
bamwe barashaje abandi bagenda mu bundi buzima hakozwe kugira ngo mwagure umubare w'abaririmbyi twe ntacyo twakoze ahubwo Kristo hari ikintu yakoze Kristo hari ikintu yakoze ariko bivuye kuki iyo ubu uri mu murimo wera imbuto nziza ntabwo abantu bacika intege ahubwo baza kwifatanya nawe urakoze cyane reka mpite mbaza nk'uyu mubyeyi byarashobokaga yuko umugabo agushaka akaguhinduza itorero ariko ntujye muri korari niki cyagukureye ngo ujye muri korari cyangwa agiyemo ku ngufu z'umugabo murakoze njye ntabwo nagiye muri korari ku ngufu z'umugabo ahubwo ngiye mu mibereho yanjye namwe nkunda umurimo w'Imana umaze gushyingirwa hashize kingana iki ngo ujye muri korari haciyemo nk'amezi nk'abiri nyine bimwe by'abageni muri ayo mezi abiri bimwe by'abageni kandi yari mu kwabuze nari ngeze mu itorero ndi mushya nagombaga kubanza nkitonda batakwiza mu ijisho uko kwitonda harimo kureba amakorari ari aho ese nzajya mu yihe ukabanza ukitegereza ukareba aha naho nashaka niki cyakugukuriye none ngo uhite uza muri iyi ngiyi uburyo iyi korari yankuruye uburyo nabonaga basengamo n'uburyo bakora umurimo w'Imana harimo uburyo bwo kwitanga bafata ibihe binini byo gusenga Imana mbona ko nyine ari abantu ubundi hari igihe nk'uko nguko umuntu ajya nko gushaka yagera mu itorero agiye gushakamo bitewe n'ibyo ahabona bitewe n'imico babonana akumva atanabegera cyangwa ngo abe yagenda ajye mu murimo ariko nkihagera korari Jehova Nisi nasanze ari abantu beza ni abantu beza kandi nemvuga ngo harimo umugabo wawe ntibabura kuba atari beza iyo ntabwo ari uko harimo umugabo wanjye kuko ntekereza ko ashobora kuba arimo ariko ushaka kureba imbuto bakwereye abandi ukavuga ati bari abantu se nzabashobora ariko bitewe n'uburyo ki ubona hari imbuto hari urukundo ukabona bafite ishyaka ry'umurimo ukabona ibyo bakora bibarimo bakabona ibyo bakora barabyumva nyine nawe bikaba byagutera ishyaka ishyaka ukajya mu murimo ubwo buryo ninjiye muri korari hanyuma umugabo wawe w'umucuranzi rero bagukubitisha igisirimba barakuzanya wowe niki cyagukuruye ni igisirimba cy'umugabo ni giki oya njyewe ubundi ubusanzwe namwe nkunda kuririmba cyane nkigera hariya rero ku batisita iyi Jehova Nisi yararirimbaga noneho sinkubeshye pe nkarira ahantu nicaye mu bakristo nkarira kandi nkarira kubera ukuntu baririmbaga bakuzura umwuka habagamo ababyeyi bazi kuzuzwa ababyeyi bavuga indimi barasengaga umuriro ukamanuka noneho bajya mu gihe cyo kuririmba bakuzuzwa bakavuga indimi bakanahanura noneho aho nicaye mu bakristo rero nkarira nkavuga ati koko Mana ubu ngiye nzagera muri Jehova Nisi bigenze gute rero umuyobozi Claude yavuze ati mbere hariho ubukene nareba nkabona nta mafaranga nzabona kugira ngo ninjire muri korari ariko igihe kiza kugera Imana ihindura amateka ica inzira mu musanzu ndagenda nicara muri Jehova Nisi amen Mana ishimwe ariko se warizwaga n'iki koko tuvugiza yuko warizwaga n'iki yari amarangamutima kuko Jehova Nisi nakubwiye ko bamwe buzura umwuka naho uyu munsi se wagiye uyu munsi n'ubu urahari noneho ho turarusha pe ibikorwa birivugira ngaho uzuzwa twumve abanyemana ubu ngubu urababwira ngo uzuzwa agahita nuzuzwa najya kubera ngo ubona urushijwe koko kereka ari umwuka w'Uwiteka unjeho ariko kuri izi social media barahari ndamubwira ngo uzuzwa agahita asha baraganda mugana bavuga biriho ariko twebwe ntabwo uwo muco twawugira yego korari ukiyigiramo utubwiye yuko uburyo wayibonye wowe mbere yuko uyijyamo umwuka bari bafite ubushake bari bafite gukora bari bafite ibyo ari ibintu byagukuriye kuyijyamo ugezemo
wasanze ko ibyo wabonaga uri hanze ari byo birimo cyane rwose kuko iyo ntaza gusanga ibyo bakoraga ari byo bagikora ntago aho tugeze ubu ngubu tuba tuhageze yego ubona ibintu bimeze neza cyane rwose ati ubuze abandi basore baho kuki batazana abandi bakobwa babo ese mufite abakobwa mumemo umukobwa barahari ariko ntago bari bagera icyo gihe nagize ngo ujye kuvuga ngo barahari ariko ntitwakemerwa ubajyana keretse nawe uje ngaho se njye yego nimubonera umukobwa muzambwire perezida reka tugaruke tubonye ko hari ibikorwa bitandukanye Imana yakoranye namwe hanyuma tugiye twajya kubyinjiramo neza noneho nyirizina dukurikije aho korari yavuye n'aho igeze uyu munsi ese korari igeze hehe uyu munsi mufite abaririmbyi bangahe nibihe bikorwa bigaragara bifatika Giovannis imaze gukora urakoze cyane nibutse ikindi buriya cyane ahashize harimo ibintu byinshi yego harimo ibintu byinshi kandi niho dukura imbaraga Imana yagiye ihera twakoze ivugabutumwa rigoye aho umuntu atashoboraga kubona naho waba ufite amafaranga gutega kandi ukeneye kugira aho ugera kugira ngo bagezeho ubutumwa bwiza akora urugendo rw'amaguru amasaha arenga 8 Imana ikabidushoboza tukagenda neza wibuke na bya bikoresho nakubwiye by'icyo gihe mubyikoreye ku mutwe mugiye mu ivugabutumwa rigoye twavuye hano tujya bweyeye n'amaguru ari mufite umwuka w'Imana ase atararenga aho ngaho uyu munsi ko mbona ibintu byicanze byagenze bite ahantu hamwe na hamwe abari abakristo bamwe na bamwe mbona byaricanze mbona ari abantu urabwira umuririmbyi mwikije makuru tugeze uyu munsi umuririmbyi banga kuri urugendo rw'amasaha 3 n'amaguru agiye mu ivugabutumwa ni bake babikora byagenze bite impamvu byicanze hari abantu bari muri uyu murimo bashaka gutwika shaka kumenyekana bo ubwabo ariko Kristo uba uri bakagombye kuba bari kumwe na Kristo kugira ngo abafashe kuba ari we wamamara muri bo abantu rero ubu munsi barashaka gutwika imvugo zamwe mu kiri bato sinzi niba ariko mubikoresha rimwe barashaka kwihimbaza ngenda kijijwe ntago mbikoresha urakoze cyane rero niyo mpamvu ibintu byarivanze kandi koko turi mu bihe tabona kusobanura ariko abari muri Kristo barabizi amen hanyuma wari mutubwira ko hari handi hantu mwavuye ukomeje urwo rugendo rw'amavugo mwakoraga reka byasaba kubirambura cyane reka twizera aho tugeze uyu munsi yego aho tugeze uyu munsi kiriya gihe reka subira inyuma gato kiriya gihe burya twajyaga gusura tuvuga urugero twaje aho musengera mukatwandikira indirimbo mwaririmbye ya yindi yadufashije mugahita muyandika byazabana ngombwa akazavayo umuntu akaza kuyitwigisha urumva akaza kuyibigisha indirimbo ya yindi yabafashije kugira natwe tuyige natwe tuyiririmbe icyo gihe cya gihe cyashize nta bushobozi bwo kugira ngo twiyandikire indirimbo mwari mufite twari dufite muri ya myaka iyo nakubwiye mwagendaga mutoraguriza abandi no ese ubwo no gutoragura gusa se ahubwo no gutoraguzwa rimwe nabo batoraguye utamenya ahantu byavuye nabo batiyandikiye uyu munsi Giovannis igeze ku ruhe rwego mugeze ku rwego rwo kuba mwabasha kuba mwakiyandikira indirimbo isi zo mukora abazibandikira ese bigezeho uyu munsi byose biri mu bushobozi bwacu muri yandikira rwose uyu munsi mufite projet twatangiye kubona kuri platform zanyu zitandukanye aho mumaze gushyira hanze indirimbo zira ndirimbo igitekerezo cyavuye kugira ngo mupange gushyira indirimbo nka ziri hanze igitekerezo cyavuye muri twe ariko cyane ku bantu bazumvishe kandi Imana iradushyigikira abantu bazumvishe n'ubo babafashije kuzikora oya kubidusaba twakora iki ngo ko twafashijwe n'abandi bafashwe bave muri cyagiye bavugaga abantu byicanze ntabwo numvise abantu neza turashaka kuvana abantu mu rujijo nabazaga ngo mwagize igitekerezo mwakigize gute byaje gute ngo muvuge ko mukwiye gukora indirimbo ikajya hanze urakoze icyambere indirimbo zaratunejeje
tunyuzwe nazo tuziyandikiye tuzikoze tuziririmbye abe ku itorero nabo ubwo barabishidikanyaga ati ntitubyemera ku izi ndirimbo nta wundi wabigizemo uruhare ariko ni impano zitandukanye zari muri twe nibwo rero kugira igitekerezo cyo kuvuga kuko byavuye mu ntego dufite ngakora Jovanisi kwamamaza ubutumwa bwiza tukabukwiza ku isi yose. Ubwo nyuma yo kubona ko mumaze igihe kinini muri mu mavugabutumwa mukabona ko mwakoze amavugabutumwa menshi n'ibirenge andi muyakora n'imodoka ariko mubona yuko noneho imodoka araho zitagera mwifuza kwambuka imigabane itandukanye mwamamaza ubutumwa bwiza dukoze ku butunzi bwacu mukoze mu butunzi bwanyu dore ko mubufite turanyuzwe kuko hariho igihembo barira twabaye nta kintu dufite ngo dukore ariko iki gihe tumaze gusobanukirwa neza dushobora no gufata ku by'Imana yaduhaye tukabwiriza n'abandi n'abandi bumva bihebye bari hahandi bidashoboka ariko mu iki gihe ho sinzi niba kuko iki kiganiro tugikoze abantu bamwe bafite ibibazo abandi batari bafite n'ubushobozi bafite naho bari gusengera noneho bicare mu rugo badafite aho basengera bumva ubwo butumwa bwiza. Urakoze perezida twihuse mumaze gushyira indirimbo ebyiri hanze ndagira ngo wenda abantu batari bazireba turaza kubarangira uburyo bazirebamo ariko tubanze muturirimbireho gatoya twumve undi abaringi bagomeje batubwira ngo turaririmba ngo twagenze n'amaguru undi abantu koko ibintu barabibasha turebe uriya mucuranzi umuntu yagiye kutuzanira niba aratuzaniye umuntu koko niba atarategeye kuturebera umuntu utashoboye ibintu sibyo ra tugiye kuririmbaho gatoya hanyuma kugira ngo tubanze twumve izo ndirimbo zimaze kujya hanze turaza kubwira abantu uburyo bazireba ushobora kuturirimbira Imana izarema ubwo njye narindi mu bihe bikomeye n'amaje Uwiteka aranyumva anyiza umubabaro hose narifite ashyira mu ihema ryagotesha abamwubaha ubwo njye narindi mu bihe bikomeye n'ambaje Uwiteka aranyumva anyiza umubabaro wose narifite ashyira mu ihema ryagotesha abamwubaha nimuze turirimbire Uwiteka Imana kuko yakoze ibitangaza ikiganza cye cy'iburyo cyaduhesheje agakiza bituma twibera mu mahoro nimuze turirimbire Uwiteka Imana kuko yakoze ibitangaza ikiganza cye cy'iburyo cyaduhesheje agakiza bituma twibera mu mahoro. Nzahimbaza Uwiteka muramuhimbariza iki? Urabyumva yakoze iki? Yakoze ibikomeye yakoze ibihe bikomeye. Urumva twatarutse ahambere turirimba hakabiri tuvuga ko ibyo bintu bikomeye Imana yakoze cyambere cyo shingiye ku buzima nge tuvugana bagenzi banjye barabizi n'abari mu kutukurikirana nongera kubabwira ngo bave mu cyumba cyo kwiheba bave mu cyumba cyo kwiheba se nanjye bizemera izere atari bimwe bavuga ngo wasenze Imana burije ahubwo banza umenye neza ineza y'Imana ubundi bigutere kwizera. Amen. Imana ishimwe. Ni indirimbo nziza cyane kabisa, ni indirimbo iryoshye iryoye amatwi abantu babashije kuba bayumva. Ni indirimbo nziza pe, ni indirimbo nziza cyane. Ninde wanditse iyi ndirimbo? Iyi ndirimbo yandikiwe mu itsinda twashyizeho nyuma ya bya bihe bigoye.
itsinda gishinzwe kwandika rya korali muranarigira mu mufite itsinda ryandika rwose rirakora ariko yeba ari itsinda hari umuntu wazanye igitekerezo nyirizina ninde reka mbaze dirija we ntabwo ubizi dirija perezida wo ibyabo bari amafaranga no kumenya aho bigize wari uhari indirimbo yandikwa cyane rwose ninde wazanye igitekerezo iki gitekerezo cyaturutse muri twebwe inde wa mbere wa mbere yari Jean Pierre Ngiribye asomye muri Zaburi ya 34 ku murongo waho wa mbere aravuga ati ino ndirimbo kwinejeje ngewe nayijyanye muri korali Jehova Nisi ubundi tukayandika tukajya tuyiririmba kuko Imana yakoze ibikomeye ni wazanye igitekerezo yego indirimbo ni nziza muzamugurira agacupa oya Uwiteka afite ikintu azakora birabana iby'imibabaro twanyuzemo tugahagarara dushikamye tugahamya tukavuga gukomera kw'Imana ariko hari igihe bizaba amateka kubwira abantu iby'imibabaro twanyuzemo tugahagarara dushikamye tugahamya tukavuga gukomera kw'Imana Imana izarema andi mashimwe Imana izarema andi mashimwe erega izaguma kutuba hafi dukomeze kuyamamaza Imana izarema andi mashimwe Imana izarema andi mashimwe erega izaguma kutuba hafi dukomeze kuyamamaza ariko hari igihe bizaba amateka kubwira abantu iby'imibabaro twanyuzemo tugahagarara dushikamye tugahamya tukavuga gukomera kw'Imana ariko hari igihe bizaba amateka tubwira abantu iby'imibabaro twanyuzemo tugahagarara dushikamye tugahamya tukavuga gukomera kw'Imana Imana izarema andi mashimwe Imana izarema andi mashimwe erega izaguma kutuba hafi dukomeze kuyamamaza Imana izarema andi mashimwe Imana izarema andi mashimwe erega izaguma kutuba hafi dukomeze kuyamamaza Imana izarema andi mashimwe Imana izarema andi mashimwe erega izaguma kutuba hafi dukomeze kuyamamaza Imana izarema andi mashimwe Imana izarema andi mashimwe erega izaguma kutuba hafi dukomeze kuyamamaza Imana izarema andi mashimwe Imana izarema andi mashimwe erega izaguma kutuba hafi dukomeze kuyamamaza amen nanjye kurira nka mugende kwako ndariraga birashoboka ari ishyaka ry'umurimo indirimbo ni nziza pe nziza cyane kandi abadukurikiranye bahumura Imana izarema andi mashimwe cyane
nubwo bitameze neza uyu munsi turi mu bihe bigoye abakristo, insengero nyinshi zirafunze, ntabwo abantu benshi ari guterana, abantu imishinga barayihagaritse, ibiterane byarahagaze, insengero kubaka, imishinga myinshi yarahagaze, ariko Imana izarema andi mashini. Amen. Imana ishimwe. Badukurikiranye bari mu Rwanda, bari hanze, buri muntu wese aho yaba ari bahumure. Byaba bitameze neza uyu munsi, ariko ejo bikagenda neza cyane. Hari umuntu udukurikirana wenda akaba arwaye, naho muri Imana izarema andi mashini. Ashobora kuba wenda afite ideni, naho muri Imana izarema andi mashini. Ashobora kuba abona bitameze neza, ariko Imana izarema andi mashini. Situwasiyo umuntu kudukurikirana arimo iyo ari yose, kuko ibi ni ibiganiro birebwa n'abantu baraye barwanye n'abagabo, baraye bashwanye n'abakozi babo ku ishuri, minerivare zabo z'abana bawe, n'abantu bafite ibibazo bitandukanye. Ariko umuntu wese wafashe umwanya wo kureba iyi video, naho muri Imana izarema andi mashini. Amen. Mana ishimwe. Rero reka dukomeze n'ikiganiro cyacu, ariko tunakigana ku musozo. Mumaze gushyira hanze indirimbo ebyiri, ese izi ndirimbo public yazakiriye gute mukurikije igihe zimaze n'abamaze kuzireba na komateri mugenda mubona? Ni byiza cyane, bigaragara neza cyane. Iyo mukurikije komateri mubona bibahereza imbaraga zo kuba hari izindi mwakora, cyangwa mubona bigenda bibaca intege? Harimo imbaraga zikomeye, abantu babyakiriye neza, abantu bamwe batangiye kugaragaza amarangamutima ko zabakoze ku mutima. Imana ishimwe. None umuntu waba akeneye korali yanyu kuyivugisha, cyangwa se kino kubatumira mu giterane runaka, cyangwa se kumenya ibihangano mukora, ese yababona gute? Yabasanga he? Murahera kuri YouTube channel, amazina yayo, izindi mbuga nkoranyambaga mugenda mukoresha nayo mugenda murangira abantu? YouTube channel kwandika Korali Jehova Nisi Choir. Izindi mbuga nkoranyambaga mugenda mukoresha nizi? Instagram, Facebook. Zose ni Jehova Nisi Choir Ruhero. Ariko abantu bakandi na subscribe, bano cyane abantu bo kuri The Bright TV kabisa nibadukoze isoni. Hariya mufite subscribers zingahe? Ubu kugeza uyu munota zirashyika hafi 400. Byibura ikigaro kigisohoka nyuma y'icyumweru kimwe twuzuye 500. Tujye gukora campaign rwose, ikigaro kigisohoka nyuma y'icyumweru kimwe, nizo zitaragera aho nge muzakimbaze. Subscribers 500 rwose. Abantu kuri The Bright ni bankoze isoni, ndagerageza ubikunde n'ubikunde uzabireba ku ngufu. Ntabwo hazaba Jehova Nisi rwose. Iki kiganiro kirasohoka wenda bitarenze iyi weekend. Muri weekend itaha iyi channel ifite abasubscribers 500 rwose. Bihangane, dufite 2,000 birenga bingaye badukurikirana, bagende kuri iyo channel yanyu bakandi subscribe rwose. Kandi nyuma y'icyumweru kimwe bizayimaze gukunda. Hanyuma umuntu waba akeneye kubatumira mu biterane, waba akeneye kugira indi support runaka bahereza, ese yababona gute? Nimero za telefone cyangwa ahandi hantu yabona, ama email? Yego, byakoroha cyane yakoresheje nimero ya telefone, n'ahandi birashoboka. Yego. Nimero ya telefone yabona ni nkiye? Reka uyu mwanya nanjye ndi vice perezida ntabwo ahari, ariko ashobora kwandika 078 353 42 93. Rero iyo nimero wayinyuraho wari wese igihe cyose yanyuriraho yabasha kuba ababona. Hanyuma reka na dirije nawe atanga nimero yiwe. Buriya abadirije nabo bajya bakunda kumenya ibintu by'indirimbo. Buriya muri ibintu bya music umuntu ashobora kumva indirimbo ifite yanditse neza, akabashaka kumenya umuntu wanditse indirimbo. Muzi ko ari abantu bakora ikintu cyo kwandika indirimbo nk'akazi kabo ka buri munsi. Hanyuma ari ibintu by'indirimbo, wakumva indirimbo zanyu zimuryoheye agashaka ko mumwandikira indirimbo, nawe ashobora kuba yabaza tanga nimero zawe za telefone. Nimero yanjye ya telefone ni 078 24 33 86 Dusurize umutware. Murakoze cyane. Mbo reka tugane ku musozo rero, kugira ngo nikire kitaza kuza ko kidutenguha. Mbashimire cyane byimazeyo mwakoze kwitabira kino kiganiro.
ariko haba hari ubutumwa bw'umwihariko mwatanga nabwo mwafata umwanya mukabanza mukabutambutsa. murakoze cyane. Turagira tubwire abananiwe n'abarushye n'abaremerewe, cyambere no guhumuriza imitima. Amen. Nibahumure, Imana izarema andi mashimwe. Dushingiye ku byakozwe, hari icyizere cy'ahazaza ko ari heza. Naho twabona ibihe bigoye, ariko Imana irahari. Imana izarema amashimwe. Imana izarema andi mashimwe. Amen. Ubundi hariko nange ndashima kandi saba. Ndashimira cyane abamaze kudukurikirana, saba n'abandi babyumvise bari batarareba kugira bakomeze kubikurikirana. Imana igumugisha. Murakoze cyane rero, amazina yanjye nitwa Jacques niyo rugira, ini The Bright TV ndetse na Giovannis Kwaya Ruheru nabaganirizaga. Imana ibahumugisha, mukandi subscribe, ibindi byo tuzahita tuganire uko bwije ndetse n'ubukeye. Imana ibahumugisha, murakoze.